Nshaka kugira ngo nkubaze. Ese koko kuri Dynamic barakwirukanye cyangwa warasezeye? Kandi kuri moto baratukamagara mu minota 2 cyangwa 3. Ariko wansubiza ndi kukumva neza nubundi wansubiza ndi kukumva neza. Eh. Mbese bwo mu magambo make nibwo ni bavuga ngo bamuzingikije nyindo twagize ute utwangushye. Baramubwira ati toka kure wakibwaho. Koko nta musaruro urimo gutanga hano. Uyu munsi kamarade bamuteye yawuzu. Kamarade bamuteye. Naga byemera avuga ko bamuse we yasabye ko agomba gusezera. Ase gusezera barabisa. Ikiri cyema kuno ashaka kuvuga amazina yacyo ngo ndango wati wati tayimuzi wati ni ibintu nk'ibyo. Biragoye cyangwa se biragoye kuba washora kuvuga yuko nuwitwa ko wa mukameraga ashora kwirukana kuri aka kazi kimwe ni uzagasigarana. None se azajya kamera iki kandi wo yakameraga bamwirukanye. Nese hari akazi ubwo afite nyine. Ngo nyine nawe barajyana. Baramushushubikanye ni ubwo bivuga ngo nawe kandi yari umukozi wa hehe wo kuri 3D. Kuri 3D. Bivuga ngo rero Dynamic yabonye abako bakozi bamwe na bamwe bagomba gutanga umusaruro bafite itifata badatanga umusaruro iti nduba. None se kamara ikibazo nshobora kuba nibaza cyangwa se nagiye mbona muri commentaries abantu bagiye batangaza. Bavuze ati kamarade rwose aho iva bikagera nta musaruro yatangaga kuri iriya cano. Kubera iki watabibonye hakiri kare agasezera hakiri kare umunsi akaba yasezeye uko yiminyawe yaje. Yes, reka nangire mbifuriza gukomeza kubwiriza ndetse no gukomeza kugira ibihe byiza byo gutangira ukwezi kwa Gashyantare ndetse mbifuriza kuza kugeramo ibyiza byinshi ndetse kuza kugeramo imigisha myinshi ndetse mukabona amafaranga mukabona amaronko mukabona akazi keza ku badafite akazi abafite akazi nabo nka bifuza kuzagira ngo bahembwe neza cyangwa se bongezwe umushahara kubera ko buri mukozi wese burya ibyishimo byo no kuba yakongeza umushahara kubera ko yakoze neza cyangwa se kubera ko yataza umusaruro. Jado hari uwo ni wabyishimira ko umukozi yakoze neza akongezwa. Yongejwe bituma wongera n'imbaraga mu kazi. Aya ni byo ushaka ngo usanga boss atwongeje. Neza. Nawe se kandi aba ari kureba kino kiganiro. Ariko n'ubundi nyine ubwo ukoze neza nyine n'ubundi abagomba guhembwa. Bya ni bajyaga bita ngo nagahimbaza musiki. Agahimbaza musiki. Agahimbaza musiki karakantu nyina barimo bakoresha bavuga ngo nubundi wakoze neza ugomba guhabwa agahimbaza musiki. Kandi koko nibyo. Iyo wakoze neza agahimbaza musiki rega gatuma wongera imbaraga ubatireka nkore cyane n'ubutanza akabone. Kera rero tukiri ku ishuri. Ariko nushaka gusanga umwarimu wenda yebwe amafaranga menshi. Ariko ashaka n'umwe kugira ngo abakoreshe cyane nk'abanyeshuri. Ugasanga n'urugero wenda urugero wenda reka tuvuge ngo ahembwa nka 300. Wenda yigisha nka fizike. Njye mu by'ukuri njye ntago numvaga fizike. N'umwarimu wayigishaga naramwangaga. Kandi hari umwarimu wigeze kumbwira arambwira ati reka ngwize ukuri rero muhire. Ntago wakumva isomo cyangwa se ntago wakunda isomo. Nanyiri kugigisha utamukunda. Bisa kujya ngo ukunde nyiri isomo. Banza umukunde. Banza umukunde. Rero njyewe nangaga isomo nkangana nyiri isomo. Navuga ngo iri somo nzari. Rero umwarimu ntiyazahabwa agahimbaza musiki wigisha isomo ry'udakunda. Kandi no buriya ishuri buriya abantu babaga bari ku ishuri buriya cyangwa se nabita ngo ni ba directeur niko twahiga tubita tukiri ku ishuri. Bura directeur nawe yabona kuhembwa amafaranga menshi kandi utanga umusaruro. Arakugabanya. Arakumanura kandi. Nawe bibaze nk'uwo wa physique bamuhaye agahimbaza musiki. Mbese yagombaga kugira ngo atwigire injuti.
Oya, bamuhaye agahimbaza musiki nk'uko tumva physique. Nuba ngo agomba gukora cyane kuko yabonye iyi akahimbaza musiki kaje. Eh. None wagahitaza kukwigisha wowe udakunda physique. Kandi ashaka kuyikumvira. Kuko nyine yawo yagahimbaza musiki agomba kubikumvira. Mu minota kwa kenshi bayaga ari minota 45 cyangwa isa. Bese ariko akundi wajye gureba kuri nuza kuri kuri orere. Eh. Wabona ko wariho physique byurukinda kwiyahura. Zikurikirana. Yaza za gazi kurikiranye. Ugatubona na masaha 2 cyangwa se 45. Mbese uko ikintu cyabagaho. Washakisha guriye bwose bishoboka. Ujya kuri tore tukamara 30. Kwaza kwigisayimo. Mbese no kujya kuri tore 30 ukagaruka mu ishuri. Urumva? Cyakora umwarimu wanyishije fizike nyine ndamwibuka ariko nge ntago namukundaga pe. None kugira ngo umenye ko ibintu byagaga bikomeye nuko ushobora gusanga na kwa kuni wicara nyine mu ishuri aramutse avuze ngo nyamuneka umuntu aza kunsakuriza mu isomo ryanjye abasotse yakirikare nge nahitaga nge imbere. Ngenda byibuka umunsi umwe kujya utaza gusakuza se. Umva se cyabayeho. Yigeze bivuga gutya avuga ati rongeye ngiye kwigisha kandi mfite isomo rikomeye ngiye kwigisha. Rero umuntu ubona ko araza kunsakuriza. Yabasohotse. None burangiye rongeye ndu umuntu nyine wize n'ubundi style nyine numva ko nyine mfite ko mfite cyangwa se numva ko nabwo bamfite. Umuntu bivuga gutya ari umwarimu. Ntago amurushyaga. Ntago namurushyaga. Nahitaga nsoka. No, icyo gihe we yarabikoze. Agira ngo ngewe no sindi serious. Akibona ndabatire yo kujya nze kumubangamira kandi somo rye n'ubundi narikunda rero ngaba namukunda. Reka nge nsohoke. Reka nisohokere naza kubangama. Naza kubangamira abandi bagomba kumvira iyo somo. Nyegera ku muryango. Ati wowe kusohotse. Nitamubwira atari ko novuze yuko umuntu ushaka kuba yagusa kuri cyangwa se yakubanga mu isomo rya ikani rikomeye agomba gusoka akaba agiye hanze. Ngo garuka hano. Uzinyo cyabayeho. Byagenze bite? Bro yankubisirate. Zarate zabari muzazire cyane. Hari kirate cyabaga ari cy'umuhondo cyangwa se cy'umweru. Ari rurerure rurubu. Wa danje. Yankubisirate. Kamere mbira zamuka. Ono buri abari muri hari ikintu nyine yabonaga ko umunyeshuri nawe umujinyu zamusa akavuga ati byanga bikundiye umutipe ageze umujinyu ashobora kuzamuka nanya afashe mu majati yankubisira ati ndamureba ndabuga ko sitica numoyo ubusa. Wavuze yuko umuntu utagomba kugiranga gusa kuri cyangwa se arangaza abandi agomba gusohoka nge mfashe umwanzu wo gusohoka umujijije iki ngo wagombye kwicara ngo nusakuze ngo nuvuge. Nge nkigisha isomo ryanjye ugomba kuryumva karyumva utari hanze. Bavuze no sana ngarizo kuba hanze. Cyangwa kuki wavuze ko ngomba gusohoka? Kuki wavuze ko ndi busohoke? Mu gicana ngo gifunze mu mutwe. Niko Yesu ansubiza. Ati ngwino hano. Tugera nambabaje bya danje. Bwo nagenda pfukama. Nagenda pfukama. Ose ikintu cyabayeho. Ni kwa kuni nyine nubundi nyine banyu bavuga ngo nyine ngo yubaho umwarimu cyangwa se yubaho nyine umuntu uramwubaha mpaka yigishije mfukamye ndi kwitotoma mfite umujinya amasaha yo kwigisha rarage kuko afite minota niba ari 30 40 irarangira kwa kuri bakubita nuza sifure yo kugira ngo dutahe. Adusigaza mu ishuri ubona kwa kuntu usanga nibura ku ishuri niba hari n'agakobwa wateresi cyangwa se ari umuko w'iki bro ugasanga se kujya nyirakore upfukamye wowe ibaze umukobwa wateresi ari kujya agucaho kuri amwe ndishya bwo rufa bese none ya diga yabaye ikiko nzi ko ari kandi kabaneza ko gukigo nyine uri umuntu w'umwifunzi kandi nta muntu wapfa kugupfukamye kabane wowe wapfukamye abakobwa bizari kujya gutambukaho. Atese muhire yazize iki we? Ko tuzi neza ko biba binatajya bikora. Isomo yari yigisha rirangira abanyeshuri bafuza sifone yo
irarangiye kuko n'abanyeshuri bataha kuko nasigayemo nk'abandi barimo kwikinira za volley football nyine after class nyine nubundi uwo mwarimu no nyuma amaze gusoza isomo kuko navuga ati none ni mutaye tuzabikomeza hejo arambwira ati haguruka bro ngiye mwarimu naramurebye hari ukuntu ugira umujinya ukabona ko ni wakubita umuntu nari cyo wanamugira sibye kwirakaza no kwibabaza usibye kwirakaza cyangwa se kwishaririza narahagaza imbere ndamureba kandi nta kintu ari kumutwara kandi nta kintu namugira ndamureba ndamureba umujinya uranyica ariko nta kintu nakora bwo nasubiye nahise ngenda mu ishuri nahise mfata baga nshyiramo amakayi nditahira ejo waragarutse icyabaye nuko igiye nabaga n'abaregiye tayimite bankavuga ngo niwe ugiye kuzamo yasangaga narimo yasangaga wagendaga tarasi kujya hatongera kanakugarura eh ngene itaga nsohoka urumva ako karagasore nyine gaciyemo nyine ko ku ishuri kandi ibyo byose nyeka ko arango tuba duhuje na story wenda nabo ushaka gusanga niba tumva imwe kuko ari igihe bavuga ngo ngo niba ngo umuntu ngo utumva imibare burango n'ubundi ngo naga bagomba kumva na za shimira za physique wapi ariko n'ubundi siri njye wasanga n'ibyo bintu ngiye binansinda n'ubundi imibare n'amafizike ugasanga nibura wenda ibintu by'amahistory none ikitangaje nuko ari byo numvaga ahubwo batsinda ibikinyarwanda icyongereza ntabwo nyizi neza nabwo ndi imbere cyane ibyo bintu nibyo byansindaga mu bintu byose byagira ku mibare ariko amateka nicaraga ahubwo nakundaga ko kwa kuno mwarimo kuganiriza nyine cyangwa se akubwira amateka akubwira ba Napoleon Bonaparte ibintu nk'ibyo kumva wakiyumvira intambara z'isi intambara y'isi ya mbere ukayumva ya kabiri ukayumva disadvantage byose ukabyumva nyine ukumva uraryo nyine ukumva gutera story narabikundaga ngiye cyane ugasanga ibintu kitwa imibare ya amvuze ngo sohoka nahitaga mba ndi imbere cyane ariko nanye byagera mu gihe cyo kubona amanota agatambwira atari ko wabaga wisohokeye none ntabwo nakurenganya bivuga ngo ashatse n'urupapuro ye gushyiraho 00 n'amatwi kwa wari wari kurekarama na urekarama gute so wowe warize ntabwo byari kuko reka twakwize mu magambo tugere kuri operation nashaka kugira ngo tuganireho uyu munsi ikomeye muho mu minsi yashize nabihize mbivugaho ariko nasaga nkaho ndimo guhanura reka mvuga ngo nubuhanuzi natangaga ariko uyu munsi byabaye impamo twatangiye tuvuga ku buryo dynamic yashimusa abakozi cyangwa se yashimusa ikitwa ngo ni team yose ya 3D TV kandi koko byarabaye niba arashimusa abakozi bayo igashimuta abitwa ngo ni aba videographer bayo uyu munsi bakaba bahagaze hariya nayo uyu munsi yaje kureba iravuga ati niba nshobora kuba dutura abakozi barenga batatu bagomba kugira ngo babyare umusaruro birashoboka ko hari abo twakwirukana bacu kugira ngo umusaruro dukomeze tuwusigasire mu bakozi batatu bashimuse cyangwa se mvuga ngo bateruye harimo uwitwa Jihadi harimo uwitwa Emi Nyawe hakazamo n'uwitwa Okimu wakoraga kuri ZTV nawe zivuga ko ari we muntu ushobora kuba warapanze umugambi wo kugira ngo washimute bano bakozi bose kugira ngo ino channel ikomeze ibe stable ibe stable tubari inkoko twarabivuze ibyo bintu twabigarutseho twarabivuze neza ko banareye n'inkoko kugira ngo bishimire intsinzi bageze cyangwa se bakore celebration aka kanya umuntu witwaga Kamarade wanageze kuri nocano bwa mbere yamaze kwirukanwa narabivuze ejo ndavuga ati niba Emi koko aje Kamarade agiye gukora iki nacyo gukora yaba afite kuko nta kintu n'ubundi ushaka gusanga uriya mukozi yarahombeye iki yarahombeye cano kwa kugira no mu biganiro byo kubireba koko ni muri abantu batekereza cyangwa se muri abantu banariza ushobora kuzisanga nta kiganiro yigeze akora cyarebwa n'abantu 2020 wapi ntacyo kandi ugasanga yakoresheje remanonize nakomeza nerebwa n'abandi kugasanga abantu bavuga ati se uyu muntu baza gutya ninde uyu muntu ugira gute ninde
ugasanga nawe yaje muri cya kigare cy'aba abantu b'inkoma mashyi baza kuri tibi bibwiye ngo bakunda umwuga ariko nabo nararibonye babifiteho abantu batabakunda mbibutse yuko kamaradi yacuruzaga amatelefoni mu mujyi yacuruje amatelefoni nyuma yaho ibintu bije kugora cyangwa se nyuma yaho aza gukina amafilime yaje kuba yanakina n'amafilime aratandukanye abona ko yaza mu itangazamakuru kugira ngo yigire umusesenguzi akorera amafaranga cyane ya mbere yakoragaho yari iki yari 3D TV umusesenguzi bamuha agate barakicaraho agatebe nyuma aza kongera kugatura kukitwaga Chita Magic yajyaga akora ibiganiro nyuma kahava nyuma gakomeza kwande kwa ba Manibu ibyo byaramuhire ndetse benshi bahamya badashidikanya yuko uyu mugabo ashaka kubava mu musesenguzi mwiza ndetse biza no kuvuga yuko uyu mutipe cyangwa se uyu mugabo aho yarafite kontra yabaherezaga ibiganiro bipfuye aho ugasanga ibiganiro byiza yabikoze kuzindi cano kandi ariho yarafite kontra ngo yatangaga ibiganiro nyine byandi biva ngo bifite ubwino ahandi ariko sanga ukoze kontra ikuzana iki nakwita ngo ni umusigarizwa w'ibiganiro no kugira ngo arangize muhango ibyo biza gutuma yirukanwa kuri yo cano ashaka kuvugaho amazina yawe cyangwa se ashaka kugira ngo nangazo byinshi kubera ko nta musaruro yatangagaho kandi ahembwa amafaranga agomba gutanga umusaruro haba haje ikitwa Dynamic n'umwe mu bantu b'amakuru ba mbere bagezeho ari mu banyamakuru ba mbere bagezeho akorana na nunze na Okim akorana na Okim ndetse nyuma haza kuba usaga yo kuba bararebye babona ko nta musaruro urimo gutanga ariho bahise barukita umuntu bita Jihad murabyibuka neza ko mu bitaramo byabereye za Burundi byarimo The Ben cyangwa se hazamo na yasaga yo kuba wenda The Ben yaribwe telefone umuntu bitwaga Okim cyangwa se na Jihad no munsi niyo minsi yashaka ko barasinyemo kontra ndetse ni nayo minsi bageze ute bahise bajya Burundi muri bya bitaramo by'i Burundi nyuma jiha nako nyuma uwitwa Kamarade tuza kumenya ko atagiye kandi ari umunyamakuru ukome turibaza ngo ese kubera iki umuntu bita Kamarade kandi ari umunyamakuru cyangwa se umusesenguzi atagiye mu gihugu cy'i Burundi kandi mu makuru yifite nuko yari umwe mu bantu ugomba kujyayo nawe yagombaga kujyayo ariko twabimenye nyuma yego urumva ntago yari kujyayo ba Jihad bagiye kusinya amakuru ese umuntu ahantu umuntu Jihad yagiye cyangwa se Okim yagiye ushutinga we nazi gushutinga ntago ari umusesenguzi wawe yagiye gusesengura ibintu byari bihariye wapi ukino audience y'abantu benshi bazi Jihad kurusha uko bazi Kamarade yari kuba yagiye gukora iki tujye tuvugisha ukuri yari kuba yagiye gukora iki akina ari kuba yagiye gukora yone ntacyo uyu munsi rero uyu muhungu yakoze iki yashushubikanyijwe bamushwishwe burije icyo ni ikinyarwanda cyeruye kuvuga ngo umuntu yashushubikanyijwe mbese bwo mu magambo make nibwo bane bavuga ngo bamuzingikije inyindo twagize ute utwangushye aramubwira ati toka kure wakibwaho kuko nta musaruro urimo gutanga hano mu gihe uwo yiregura avuga ngo nago banyirukanye ahubwo banse ngiye nasabye ko ngomba gusezera baranabyuba kandi amakuru avuga yuko uyu mugabo bamushushwishwije kandi bavuga ko nyatse bamusezereye neza nta kibazo ibyo ni wo byivugira ariko rero nkibaza ngo ibi bintu nago yerera bibonye kera koko ko bazamushushubikanyije biramutse byamutunguye byaba ari ikibazo kuko yakabaye ahubwo yaragiye kera oya Jihad yaraje abireba ntiyagira icyo abivugaho sinzi niba ataragize ubwo nago ndi mu mutima akora ibiganiro birebwa kurusha ibye ibyo nabyo byagutera ikibazo ubaye uri umuntu uzi gutekereza neza byagutera ubwoba
kandi nabona agategura ibintu bya interview mbona ko ari nabantu banakomeye mbona ategura barimo bari ba Jojo barimo ba Kiramani mbona yatumiye bande urumva hari abantu bafite izina kandi bazo ahubwo asanga kubera icyo kwashikana ukirebwe ushaka gusanga baramugiriyeyo bigatuma atarebwa se kwa kanzida ni kanzida ni kandida urumva uyu munsi biragoye cyangwa se biragoye kuba washobora kuvuga yuko n'uwitwa ko wamukameraga ashobora kwirukana kubera ko akazi k'imu ni uzagasigarana none se azajya kamera iki kandi uwo yakameraga bamwirukanye ntese hari akazi ubwo afite nyine ngo nyine nawe barajyana baramushushubikanye ni bivuga ngo nawe kandi yari umukozi wa hehe wo kuri 3D kamarade ariko nawe yakoragaho niba abantu bagiye bakurikirana ibiganiro bya Jihad kuri 3D TV hagarukagamo umuntu bitagarura Rora yahora nimanye ibintu bigenze nabi cyangwa se kitwa financial itabaye stable baravuga ati uyu muhungu n'ubu nirakira yo gukora kandi hari abandi bana bashobora kuba bakiza muri uyu mwuga tugomba guha make kandi bagakora akazi neza uyu mutipe n'abagiye reka tumushyire muri musana najya muri musana na zimwe z'umutuku n'ubururu n'icyatsi mu gihe abandi bana bagomba kuza wenda urugero wenda niba uwo mwana wenda agomba gufata wenda n'akamirongo itanu cyangwa se ijana bitewe n'uko ibikoresho ni ibya 3D TV imashini editingi ni ya 3D TV najya agura umuriro bitewe n'uko transport akoresha ajya kuri tele n'ubundi si ye nagariya nagaba yayishatse ni ya 3D TV bakamubwira ati rero twe twaje gusanga mu mwandiko cyangwa se twaje gusanga mu makayi dufite ugomba kuri muri musana ugomba kujyanikira muri musana wagira ikibazo ugahita tujya ku rupapuro rw'inyuma ukaneka ikibazo cyawe tukazagisoma cyangwa tukazagisoma muri musana ubwo rero bahise bamubwira ati rero ubu uvuye mu kazi n'ubundi hari abandi bana bashyushye kandi bakeneye gukora akazi bafite motivasiyo cyangwa se bafite amaraso mashya nk'ay'urubyiruko wambwa na Riderman bagomba gukora kano kazi ubwo bita bikubita yuko Kimu nawe atajya gushutinga nde kamarade kandi nawe afite akandi kazi agomba gukora bahita baterura uwitwa Rora nawe wagiye asanga Jihad kwa gushobora gusanga Jihad akiva kuri 3D TV ndarora nibwo niwe nibwo yahise agenda ngo Okima agashutinga Jihad Rora agashutinga kamarade twabivuze n'ubushize yuko twabivuze muri saga ya DCTV muri operasiyo ya DCTV tuvuga yuko DCTV nawe hari abanyamakuru cyangwa se batangiye kumuteruraho nkuko nawe hari abandi yateruye kwa ko DCTV uyu munsi umuntu umukamerera yari umukozi wa 3D TV ari we Derek ni uri kumukamerera se n'urimo kumukamerera bivuga ngo nyine umwandi nshatse gusubira inyuma nkareba muri za musana zanjye aho nabyanditse ku musitari bivuga yuko 3D TV yatangiye gushimuta mu bantu bitwa ko batanga umusaruro muri DCTV Rwanda ibazana muri 3D TV mu gihe DCTV nawe hari abantu yagiye aterura muki muri 3D TV ibajyana muri iki muri DCTV bivuga ngo harimo ikintu cyitwa iki ngo harimo guhererekanywa se icyo ita competition cyita competition none n'uyu munsi ko 3D irimo iraza igakora muri DC bivuga ngo nakarima bagomba gusaruramo icyo bakeneye uyu munsi kamarade bamuteye yawuzu kamarade bamuteye ntabwo abyemera avuga ko we yasabye ko agomba gusezera ase gusezera barabisa wari gukurikira amakuru ashaka kuvuga amazina yacyo ngo niba ngo wati tayimuzi wati ni ibintu nk'ibyo iyo ugiye gusezera urabisaba iyo ugiye gusezera kuki atabibonye mbere ataravuga ngo bamusere cyangwa se ngo asezere gusezera niwe uvuga ati ngenda sezeye ndagiye ntabwo uvuga ati mwamba bariye nka sezera
ngo afite ngo screenshot ngo zuko ngo bamugiye kagomba gusezera cyangwa ngo ngo azakora n'ose umuntu arakubwira ngo sezera urumva ariko se ino urabona bino bintu bitagiye gukomera none cyane ahubwo bigiye kuryoha ariko nge tuno tuno nge ndi kudukunda gora ko basiga bafata umuntu akamwirukana bakamwirukana nananya nagatimuki Kamaradi niba umuntu shootinga nabo bomba guhita bajyana. Umu cameraman wawe nawe. Umuhita mujyana. Kuko na arasigara akora iki se wagiye? Yakora iki se? Ehe. Azashootinga si bifenesi. Wagiye. Nabihari. Nibi gifenesi kitera nyine nago kera kize. Bateka. Babakirimburana byose. Nuko bigenda. Bivuga ngo rero. Dynamic yabonye abako bakozi bamwe na bamwe bagomba gutanga umusaruro bafite. Itifata batatanga umusaruro itinduba itijugunya nayo CD TV yabonye ko bayiteruye abakozi bayo eravuga atakarimo tugomba gusaruramo niki ni DCT ina yititerura ndiyako numva bari basanzwe bateruranamo mu gihe DCT TV nayo yabonye ko ikeneyemo imbuto yo kuba yayihingira urumva ifatamo umukozi umwe kugira ngo akomeze abari inyuma mu kizuru cy'iki cya kamera. Nawe yarabitangaje avuga atakazi kanje kavuye kuri CD TV yena shootingaga umuntu witaga Jean Paul uyu munsi uri imageragere. Bivuga ngo uyu muhungu yahuye n'ikibazo cyo kora shootinga ng'umuntu akaza gufungwa. Ubwo bivuga ngo umwe yagiye imageragere undi ajya hehe ahita abura akazi. Bahita bavuga ati we nta kazi ufite rero ubutuje. Tuzagushyira muri musana. Mugihe rero yabonye ko nakazi afite kandi akeneye akazi. Undi muntu aravuga ati ko nari nkuze nk'umukozi mwiza waje ukaba dukorana. Ahita avuga ati ngewe akazi nkamureye kuri CD TV niho narinde ariko nkakomeje kuri DC TV. Video twarazibonye uyitwa Derrick arayipostings. Ari inyuma mu kizuru rwose na Clément ari imbere rwose. Arayipostings. Uyu munsi rero akazi gakomeje kuri dynamic no bakora ikintu kitwa ngo ni n'uguhinduranya cyangwa se n'ugukora ni simonime simonize yari ari simonize ni simonime urumva ni bavuga na mukozi nasebura burwati Cameraman urugiye gukamera iki? Urakamera iki? Niba twamwirukanye usigaye ukora iki? Urakora iki? Ushaka guhembwa udakora biragukoraho. Kishene. Nawe mukurikira. Nawe mukurikira. Ubwo wende ushaka gusangana giye wende bazamuha akazi. Ako man. Ibintu bisigaye no binziza cyane. Ehe. Urumva? Ubwo aho yagiye abazakomezanya gomeza mu shooting. Ako wahamagara kamarade. Wahamagara kamarade umubaze uti wagwane. Ese kamarade reka nze mpamagare kamarade. Utubaza se uri muri mu cameraman wawe bite. Niwe muri kumwe. Cyane timu yose. Kanze mpamagare kamarade. Ingira imana aramfata. Ari kwivugiraho. Ehe. Tamwita kamarade Faxman. Original. Byanjye byonye utayishyizeho mu Rwanda. Aramfata se sha. Ari kwivugiraho. Bimara yivugiraho. Ariko aramutse mfasha amagambo ari bufuge urumiro iracitse wakumirwa uraseka kamarade ndakumva neza ndakumva umeze ute Ni muhire muri kuvugana. Ndayizi yangu. Na ukoze irimwe mu ijya gusa ni anjuga ariko ndayizi.
ijya uwavuze ngo nye nimirangisa ni yanjuka iya ya teri nyine eh ijya gusa ni yanjuka ajya mamagaza ijya gusa ndi mu kiganiro nshaka kugira ngo nkubaze ese koko kuri dynamic barakwirukanye cyangwa warasezeye Aiko wansubiza ndi kukumva neza nubundi wansubiza ndi kukumva neza. Oya oya nako banyirukanye narasezeye cyane. Kandi ba byaravuga ko yuko usha kudatanga umusaruro cyangwa se utarebwa. Muhi wambabari ukamagara minota nk'ibiri umura ndakwita abana gore bamwe kwita abanicaye ndahantu heza. Nuwambagaye minota ingahe? Nibiri. Sawa. Bamwita kamarade nshaka kugira ngo muze kumwe ntago bamwirukanye ibyo wowe cyangwa ngo muze kumwumva neza murirukanisha abantu baraseseye ubwo tujye gukora akantu kitwa ngo ni nka ga filme kwa kuri uvuga ngo after 2 minutes nashaka kukubaza Hariya kuri dynamic byagenze bite barakwirukanye byagenze bite Shanago banyirukanye narasezeje None se kamara Ikibazo nshaka kuba nibaza cyangwa se nagiye mbona muri commentaires abantu bagiye batangaza Bavuze ati kamarade rwose aho iva bikagera nta musaruro yatangaga kuri iri acano Kubera iki batabibonye akirikare agasezera akirikare umuze akaba yasezeye ruko yiminyawe yaje Ngo kimwe ngo ari umuvideo garafa nubundi we nago yahava ngo hakiyongeraho umuntu bita eminyawe ngo bivuga ngo kano kanya ngo ugomba eh ikibazo uri kwitiranya ibintu nawe zinzi jihadi atanga ibiganiro njewe ndo umunyamakuru nka digita n'abatumirwa twemeze ndanaba n'umusesenguzi uhamagara boss wa kimu arabikubwira ibiganiro byanjye byarebwa minota myinshi nari umuntu agomba kongererwa amasezerano yagezeho no kumwaka so nagiye kumpamvu zanjye bwite nagiye kumpamvu zanjye bwite ikindi ntago na muntu nkompeta nawe yaba jihad afite viewership ye nibaza ko nari umuntu ufite viewership nya jihad yagize n'umuntu ushaka kwigiranya na jihad yaba ari ikigoryi muri iyi industry kubera ko jihad afite uburyo yiblandinze yakoze ibintu bye mu kanya ndari coding operation y'uburyo ki navuye kuri dynamic nibi maze iminsi bivugwa ko jihad yaba agiye yaba yarasenye ridi byose ndabishyira ku murongo bajye kuri ukwe time maze kubikirana none ibivugwa yuko ngo nuba gushutingaga ari werora nawe ugomba kwirukanwa byo bimeze bite arirukanwa se gute ako ngo niyo umuntu wagushutinga kandi ubaye udahari ngo nakazi gahari kundi nubundi kwako jihad ashutingwa nuza nawe ukimo dynamic company nini company nini ko ifite ikigo kinini ntago bakwirukana webi cyane cyane webi ko yaje azamwe na jihad rero si nibaza impamvu ari ngewe waba nagenda na webi akagenda webi ni umwe mu kameraman dufite beza mu gihugu kandi dynamic show ifite umutanzi w'ibiganiro nemeza ko ari uwa mbere mu gihugu wende gisigaye no kubona umunyamakuru wenda ufitingana nawe ariko ibindi byose ni fere kandi niwe umunyamakuru wagufitingaga niwe mwakoranaga njye nago twakoranaga nago njyewe na hostingaga bivuze ngo jihad yarafite inshingano ze nanjye mfite zanjye bro
Nese ibivugwa yuko mushobora kuba mwarapanze umupango wo kuba mushobora gutera abakozi bose ba 3D ku TV kujya mu bazane kuri Dynamic umupango ushobora kuba naye ngo wari uwicayemo wari urimo ntago mbize ibyo ngibyo baraza kubivuga baraza kubimenyera kuri ukweri ndatanga kuri kose ngo barabitwa ntago ndipfana ndavuga donc ndamene umuceri baze kuba bari tayari kuri hako ngo biragoye etse biranababaje kuba ariyo umuntu wageze kurisha no bwa mbere ngo uyu munsi kaba ariwe wirukanwe bwa nyuma kandi uri mu bantu bagiye bayifonda bana yamamaje ndetse igihe kinini nakintu bitwaye urebye abantu batangiye bakinira haperi ntagari bo bakiri muri haperi n'abareyo ntagari bo bakiri kuri reyo ibintu bisanzwe isi ubuzima ho gukwerekeje niho werekeje njye wenda ndashimira Jihadi ndashimira ukimu ndashimira webi barakoze cyane urabona kano kanya audience ugiye kongera yawe usanguzi wenda ufite kuri Dynamic igiye kwimukira kuri ukweri aho ugiye gukorera kano kanya urabona bizatanga umusaruro byo yanga byakunda nundi tuba dukorera abanyarwanda tuba dukorera abafana tuba dukorera abantu bakunda ibiganiro bya showbiz harabo biruhura mu mutwe yanga byakunda rero nange mfite abanje yego nago zingo ni bangahe ariko ndabafite nuko nayibabwiye mu itangazo ndi kumwe n'abafana ndi kumwe n'abakunzi b'ibiganiro byanjye yewe ndi kumwe n'Imana byose bizagenda neza bro bo bagende bakore subscribe kuri ukweri time niho bagiye kujya hakorera ibiganiro bitabaho abatumirwa mbafitiye ntabwo babaho ibiganiro mbafitiye ubusesenguzi ni ibintu byiza cyane ibindi rero ibindi bategereze ikiganiro ndi bukore kuri ukweri time ndaje muri operasiyo iburyo navuye kuri Dynamic n'impamvu yatumye mpava yose ndabishyira hanze Ese kamara wenda mu busesenguzi nzi neza kuri umusesenguzi mwiza kandi nkaba nzi neza ko ibyo bintu ndabikora unanabikunda muri rusange urabona aka kanya eminye yawe hari icyo agiye guhindura kuri Dynamic cyangwa se agiye kongeraho eminye yawe ni umunyamakuru mwiza eminye ni umunyamakuru mwiza ufite experience nubwo nyine hari abantu bijya bigera kifata nk'akamana cyangwa nkaho amaje kugafata ariko ni umuhanga cyane nubwo nabo yari aravuga ngo hari abamwita ikigoryi ariko nyine abamwita ikigoryi ko ni umuhanga n'umwe mu banya bavuga ko ari ikigoryi pe ntabwo ari ikigoryi kuko yakoze impano nyinshi zitandukanye yakoreye ibigo bitandukanye yaba 3D akigeraho urabona ko yazamutse cyane byanga byakunda zatanga amaboko ye n'ibinanga ntabwo Dynamic ariho hamubwiye ntabwo ari kamara genera wenda ubutumwa wenda kubona ko kandi kanye 3D na munyamakuru n'umwe ifite aba kameraman bashaka kuba barakoragaho uyu munsi bimukiye aho wari uri ibyo muza ntabwo ari byo muhinzi ibyo ugerageza ariko kaje abanyamakuru rero bafite ibifite romeo wavuye kuri DC Crema nawe ni umunyamakuru w'abahanga ariko yavuze afite indi channel ya 525 akoraho na muvunyi ntabwo amahora akora umunyamakuru permanent uhoraho muvunyi we ari muri konje yo kubyara umugore we yarabyaye kandi yaba muvunyi yaba na romeo n'abahanga 3D ikibazo cyayo ariko ifite icyuho kano kanya erega nta muntu utagira icyuho none se reka nkubaze ubungubu iyo mu rugo umwana apfuye urugo ruba ruhindutse neza urugo murafunga mukavuga ngo twagendesheje iyo umwana apfuye mu rugo babyara undi kandi nta mwana uzusa n'undi buri mwana wese hari umwana uba uzi kuvoma hari n'umwana uba uzi guteka hari n'umwana uba hari inzererezi nta kintu azi gukora gusa ruyirirwa bunga so 3D bazakora umunyamakuru kandi bizagenda neza deja n'abahari bakora neza yaba romeo yaba na muvunyi ntabwo turabanya niba yaragiye fata ku mavuta wizere neza ko yaba ari mu makuru waba ufite fata ku mavuta mu makuru waba ufite ubara ko yaba ahari kuko ntabwo tumuherutse nk'umusesenguzi tukunda kandi twemera fata ku mavuta nta kintu ndiwe umuvugeho fata ku mavuta ni umuntu uri kwikorera ibintu bye uri bize mu bijyanye na gorira n'iki ndabaye umukinnyi w'umupira amamikoro n'abantu ntabwo mubona muri iyo ka
ko numuraje numuri gende muri game cyane cyane mu ma operation no gutangaza inkuru so nawe cyindi umuvugo cya danje yaba ari kuri 3D yaba dahari ikiza nuko ari kumwe na mama fata n'abana bi uyu munsi mu banyamakuru ushobora kutunga ijisho cyangwa zutunga urutoki uvuga ngo yaza nibura akazi bicyuho cyaye iminyago ubona rinde nibura mu mboneza y'umusesengo zidukunda kandi twemera Romeo yabikora uri yuhari yabikora kabisa Romeo Kamara reka tugushimire kandi twize neza kuwenda abantu we basanga gukurikirana niba zakomeza kugukirana nkuko bisanzwe kandi uzagira umugisha mu kazi kawe sawa urumva ko kamarada aciye impaka kamarada cimaka tirewe ngiyewe nago nirukanwe ahubwo ngiye narasezeye abantu bavuga ko kamarada yirukanwe birabakoraho taraho nibereye yarasezeye kamarada yarasezeye ngo yanabyanze muri group afite screenshot ubwo bivuga ngo afite n'urwandiko yanditse kugira ngo asezere ibyo abantu bavuga ngo rongo yarirukanwe ngo witwa rongo wa mushuti gare ngo ashobora ko ngirukanwa ngibyo birabakoraho kamarada cimaka Yo tumuno tumwifurize ko agomba kugira akazi keza agiye gukorera n'abasubscribers baziyongera amafaranga yongere azabone n'agakontara kandi ntagahora gahanze shado siko bimeze niko bimeze Reka dusose ikiganiro tubabwira ati rero amakuru acu nakagaruka nejo numunsi ciao